Abati, Tugeze hano twavuze ko tutahagarara tutabanje kureba hari ahantu aho Bikira Mariya yabonekeye abantu twagezeyo ariko nubwo tutavuye mu modoka ariko twahabonye ko namwe yabahaye umugisha natwe twawubonye ariko no muwundi mucyari yaduhaye mbere bashaka kuwusangiza ku mucyari yaduhaye uyu muhanda twabonye wuzuyemo ivumbi kandi twakomeje kuta turebe niba hari kaburimbo iri imbere nayo twabonye bageze iri imbere ya kiliziya dusanga nta kaburimbo ihari bahise tuvuga ati ko abantu bantu Bikira Mariya yabahaye umugisha hano hantu uyu mwaka akaza abantu bavuye ku isi yose kubera iki bibagiwe kuba na kaburimbo bahise tumusaba ati nyina wa jambo bano bantu uduhe ubushobozi babone kaburimbo aho barayikeneye turabizeza icya mbere tuzabagezaho mu kwezi kwa cyenda tuzashyiraho gahunda yo kugira ngo mubone umuhanda wa kaburimbo uvahuye ndetse ubageza hose umuhanda aho ugera ku buryo umwaka utaha ugomba kurangira kaburimbo yaruzuye hano bose ihari kandi mwese mutangira kwishima icyo kirihutirwa cyane mukeneye yuko haza abacuruzi bakomeye bakubaka amahoteli kuko ayo mahoteli ntabwo azahomba ndetse hakaba n'ibindi bikorwa byahubakwa kugira ngo igihe cyose we kuzajya baza rimwe mu mwaka ariko bajye baza kenshi na kenshi kandi byose birashoboka kubera ko ari ahantu hafite umugisha yajyaho muri gahunda dufite tuzi yuko leta tuzasimbura mu kwezi kwa cyenda yazanye gahunda ya girinka kuvuga ati twebwe agashya tuzazana tuzashyiraho gahunda ya gira itungo rigufi mu nyarwanda wiripate oye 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 itungo rigufi ku buryo umwana azagira inkoko yiwe mvuga ati ni inkoko yanjye agira urukwavu rwiwe urukwavu rwanjye umumama agira ihene yiwe ni ihene yanjye ese niba atari n'umusilamu agira ingurube yiwe ni ihene yanjye ntama